duhagurutse hani Kigali twerekeje mu nzira y'urugamba rwo kubohora igihugu icyo wakwita Liberation Tourism Trail ikaba ari trail igizwe n'ibirometero 120 bihera mu karere ka Nyagatare ka Gitumba kuri border bikazamuka bigaca mu karere ka Gicumbi bigaca Musanze Burera Rulindo ndetse n'igice cya Gasabo uyu munsi tukaba turi busure ibyiciro bibiri by'urugamba rwo kubohora igihugu aho turi bwibande ku gice cya border aho turi burebe aho urugamba rwatangiriye tukareba umusozi wa Nyabwishongwizi aho Red Fred yaguye hanyuma tukareba n'ibice byari bigize agasantimetero birimo Gishuro bikabamo Kaborogota bikabamo Gikoba na Shonga urakoze burero reka tuhaguruke tugende Iyamero kwakira kuwa mirongo chenda Kwaro sinzo zinziza ko tujie kwambuka Ranu yari Rwanda Alliance for National Union cyangwa se Unity kuko abanyarwanda hijya no hino nubwo babaga Burundi babaga Kongo n'ahandi hatandukanye ikibazo babonaga cyari kimwe cyari ikibazo cy'ubumwe bw'abanyarwanda ukuvuga nicyo cyari cyarabuze kugira ngo ibibazo byose bari bafite n'abanyarwanda bishobore gukemuka ni nako rero byagenze hashingwa ishyakara no muri 1979 ariko muri ubwo bwihebe no kuvutswa uburenganzira no guhohoterwa mu bihugu benshi bari batuyemo byatumye batangira kugenda bajya mu bisirikare by'ibindi bihugu barimo nka Uganda urugero ni nka Red Fred ndetse na Fande PC bagiye mu gisirikare cya Museveni muri 1979 Uganda hari ubutegetsi bwa Idi Amin buvuyeho habaye akajagari kenshi cyane mu gihugu cya Uganda ku buryo abaperezida bagera kuri batanu basimbura mu gihe cy'umwaka umwe harimo abitwaga ba Binaisa abitwaga ba Yusuf Rure n'abandi batandukanye bagiye basimburanwa muri icyo gihe ariko bose ariko bibasira abanyarwanda babaga mu nkambi za Uganda ndetse hirya no hino amatora rero abaye nyuma yo gukuraho Idi Amin n'abo baperezida bandi muri 1980 Milton Obote bivuga ko yibye ayo majwi kandi Museveni yari umwe mu barwanashyaka b'icyo gihe bashoboraga kuba baratsinze ayo matora nk'uko bivugwa byatumye rero mu kudahabwa ubuyobozi no kwishyiramo ko yibwe amajwi afata icyemezo cyo kugana ishyamba akoresheje abasirikare bagera kuri 27 barimo n'abasirikare ba Fande PC na Red Fred abasirikare rero kujya mu gisirikare cya Uganda ndetse n'icya Museveni muri rusange byabaye nk'ibifungura amaso abandi banyarwanda ndetse biranabatinyura batangira gutekereza ko nabo bashobora kuba bajya mu gisirikare ariko RV cyangwa gahunda yabo ari uko bazabohora igihugu cyabo mu gihe kiri imbere so barwanaga rero n'ibindi bihugu bahanganye ariko umutwe wabo bimisha ko amaherezo ari ukuzasubira mu gihugu cyababyaye no kukibohora muri rusange so muri 1980 rero nk'uko nabivuze koko Obote akimara kubona ubutegetsi Museveni yerekeje ishyamba yerekeje ishyamba byatumye noneho Obote yibasira cyane abanyarwanda bari batuye Bugande avuga ko bashyigikiye Museveni ko na Museveni ubwe ari umunyarwanda bituma rero abanyarwanda bari mu nkambi zitandukanye mujya mwumva za Nshungerezi za Juru za Nyakivara za Mubende n'ahandi hatandukanye batwikirwa barameneshwa bagamijwe kugira ngo bacyurwe hano mu Rwanda abenshi baranacyuwe hano mu Rwanda bahageze Leta Habyarimana yo ivuga ko atari abanyarwanda ahubwo ari abagande bahunze intambara ibera Uganda ndetse mu kubakira abatuza ahantu habi cyane harimo ahitwa Ntasho na za Kibondo hari amatsetse ku buryo yashoboraga kubica umunsi ku wundi cyangwa kubica umugenda ibi rero byatumye nk'uko nabivuze muri 1986 Museveni amaze gufata ubutegetsi abanyarwanda bari bahuriye muri rya shyaka rya Ranu ryagaragaraga nk'aho n'ubundi ryarimo abantu basa naho bize bafite ubumenyi ryari ryarashinzwe n'abanyeshuri bigaga muri za university za Makerere na Nairobi baje kuza kwimura icyicaro cyabo bagikura muri Kenya bakizana muri Uganda mu nama yabo ya kane yabahuje cyangwa se kongere ya kane mu ndimi z'amahanga muri 1987 mu kwezi kwa 12 niho havukiye icyitwa umuryango RPF Inkotanyi
igitekerezo gikomeye cyane bararebye baravuga batari ko hari ama asosiasiyo atandukanye yose aharanira kugarura abanyarwanda mu gihugu hari ari hirya no hino muri Afurika Iburayi ariko ni iki twahuriraho gishobora gutuma tutaha mu gihugu cyacu nibwo batekereje icyitwa front buriya tuvuga Rwanda Patriotic Front front yaje kubera guhuza utwo twa asosiasiyo twose n'andi mashyaka yose yaharaniraga kongera gucyura abanyarwanda nibwo haje front inkotanyi rero ryaje rite muri iyo kongere ya kane bari mu biganiro birambuye baravuga batari ko ni iki cyagaragaza ko koko kuri ubu bwihebe n'ibibazo dufite gishobora kudushyiramo imbaraga zo kuvuga ngo twashobora guhangana n'iriya leta iriho kuzageza abanyarwanda batanu jambi inkotanyi biva mu gukotana resilience so bakuramo iryo zina ryo kuvuga ngo noneho tugiye kwitwa RPF inkotanyi umuryango uravuka uvuka ari umuryango w'abanyarwanda muri 87 uvuka ufite intego 8 zikomeye cyane ibyo mujya mwumva bita 8-point program zirimo kongera kubaka ubumwe bw'abanyarwanda umutekano kubaka ubukungu gucyura impunzi guca impamvu zose zitera ubuhunzi ndetse niyaje nyuma yo kurwanya jenoside izo zose ni impamvu 8 zikurikirana zavutse ivuka ry'umuryango umuryango wari ufite gahunda ikomeye cyane yo kuvuga ngo tuzakora ibishoboka byose binyuze mu nzira z'amahoro dutahe mu gihugu cyatubyaye ariko umunsi ibyo byose bizaba byananiranye tuzagira tuti tuzakoresha third option nukuvuga izindi nzira zose zananiranye kuva kuri A kugeza kuri XY Z isigaye ni ugupikinga imbunda tugapigana na leta ya Habyarimana kugeza tuyibwiye ngo ibyo dushaka n'ibi murabyumva nimubyumva ariko harimo na option yo kuvuga ngo leta ya Habyarimana ninemera tugitera icyo dushaka ni ukubana neza mu gihugu cyacu n'abanyarwanda indirimbo iravuga ngo iyo baza kubimenya yajyaga kuborohera sibyo so muri 87 rero nk'uko mbivuze umuryango umaze kuvuka n'izo ngingo 8 washyizeho option Z ariyo yo kuvuga ngo tuzahangana na leta ya Habyarimana igihe izaba itemeye ibyo tuyisaba baragerageje bamenyekanisha ikibazo cy'abanyarwanda muri African Union mu karere ku isi n'ahandi hose hatandukanye ariko leta ya Habyarimana ikomeza kuvunira ibiti mu matwi mu gutegura umwanzuro rero wa Z option kuko nabibabwiye abanyarwanda benshi bari bamaze kujya mu gisirikare cya Uganda abo rero babaye indererwamo nziza y'abandi banyarwanda bari hirya no hino mu nkambi kwinjira muri icyo gisirikare bavuga bati harimo n'abandi bana bacu twavanye mu gihugu cyacu hakomeje rero kuba na recruitments ariko mu buryo muri clandestine mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane kuko kubaka igisirikare mu gisirikare cy'ikindi gihugu ntabwo biba byoroshye iyo jambo mvuze clandestine muze kurizirikana n'umunsi wa RV wo ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa cumi iryo jambo riragaruka muri break away kuvuga umunsi wo kuva mu gisirikare cya Uganda batera ni muri ubwo buryo bw'ibanga rikomeye cyane so navuga rero ngo gutegura iki gisirikare abasirikare b'abanyarwanda abana b'abanyarwanda bari mu nkambi hirya no hino abari mu gihugu hano imbere abari hanze bose baramobwijwe binjira mu gisirikare ariko buri wese akinjiramo yahawe y'amabwiriza y'umurongo uzaganisha mu gutangira urugamba rwo kubohora igihugu ndetse ahagana muri 89 umuryango wa RPF inkotanyi mu mahame yawo habamo kwivugurura iyo urebye ukabona hari ibitagenda urongera ukicara ukivugurura ugatora ubuyobozi bushya ni nako byagenze rero muri 89 barivuguruye batora ubuyobozi bushya umuryango wa RPF inkotanyi ndetse na RPA itari yakavuzwe izina na rimwe bihabwa umuyobozi byombi biyoborwa na Red Fred sibyo yungirizwa na Koloneli Kanyarengo so muri 89 rero umuryango umaze kwivugurura nk'uko nabivugaga habayeho noneho gushyira imbaraga mu byo twita mobilization towards launch imbaraga nyinshi cyane mu myiteguro iganisha kuri randevu yo ku itariki ya mbere itariki ya mbere tugera kuri boda rero tuvuyemo turahera ku itariki ya mbere ariko ufite ikibazo mbere y'itariki ya mbere muri ibyo byose bivuze
yemerewe kumbaza noneho twagera hariya natanga kayambitanya murangwa kutamwa na rebero batabare nanjye turahuri nyamirambo kwezi umvurugama ngo urahinda nanayinze batera igihe cyaswaga n'izuba zihari ikiraro bakoreshaga cyari kinini ndakeka ari ibyo niyo introduction nabaho gakeya kugira ngo abe aware kugira ngo umenye Akoze cyane Butera kuri information nziza y'umupaka duhaye abantu twari turi kumwe muri buses twaganiriye cyane ku mateka ya mbere ya Lodge cyangwa mbere yo gutangira urugamba rwo kubohora igihugu ngira ngo turi bunyuremo gatoya twihuse nk'uko nababwiye igihugu cy'u Rwanda mu myaka ya za 1950-60 kimwe n'ibindi bihugu byinshi bya Afurika byari mu mpinduramatwara yo gushaka ubwigenge hanyuma nyuma yaho muri 1959 nk'uko nababwiye ubwigenge bwaje guhabwa abatarabusabye hanyuma muri 1959 abantu benshi baratwikiwe baricwa abenshi barameneshwa bahunga iki gihugu cyacu bajya mu bihugu bituranye birimo Tanzania birimo Uganda Burundi Congo hirya no hino muri Afurika ndetse n'ahandi hose ku isi muri 1962 ubwigenge bumaze kuboneka yaba repubulika ya mbere n'iya kabiri nta n'umwe wigeze akosora amakosa yasizwe na ba bakorone twavugaga harimo amacakubiri no kutubaka ubumwe bw'abanyarwanda ibi byanatumye n'abanyarwanda bari bahungiye hirya no hino mu bihugu duturanye bagerageza gushaka kugaruka mu gihugu cyababyaye muri za 1963-67 nabo mwagiye mubyumva ibitero by'inyenzi hirya no hino ariko ntabwo byashobotse ndetse bakomeje kubuzwa uburenganzira bwo gutaha mu gihugu cyabo ari nabyo byatumye aho bari bari hirya no hino batangira kwihuriza hamwe mu mashyirahamwe n'amashyaka atandukanye babwira urugero abandi ni nabwo bafashe icyemezo cyo kuvuga ngo muri kongere ya 4 bafashe icyemezo cyo gushinga umuryango RPF Inkotanyi wavutse ufite ingingo 8 ariko nk'uko tubizi umuryango usanzwe wivugurura muri 1989 waje kwivugurura ushyiraho ubuyobozi bushyashya bwari buyobowe na Red Fred yungirijwe na Colonel Kanyarengwe nka chairman w'umuryango ndetse na chairman wa RPF ariko nk'uko twabiganiriye byari mu buryo bw'ibanga kuko ibi byose byakorerwaga mu gihugu cy'abaturanyi za ngingo uko ari 8 zari kugaragaza ibibazo by'abanyarwanda kugeza batashye mu gihugu cyabo amahoro bamenyesheje akarere Afrika Uburayi n'ahandi hose imiryango yose ishoboka byananirana bagakoresha Z option ariyo yo gufata intwaro bagahangana na leta Habyarimana kugeza bayikuyeho cyangwa se ishoboye kumva icy'abanyarwanda bari hanze bifuzaga n'abari imbere hano mu gihugu ibi rero nk'uko nabivugaga igisirikare cyakomeje kubakirwa mu kindi gisirikare cya Uganda mu buryo buri clandestine cyangwa mu buryo bw'ibanga muri 1989 rero nk'uko nabivuze RV yo gutegura urugamba no kwitegura byose byagushaga ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 muri 1990 nibwo bateye cyangwa se nibwo batangije urugamba rwo kubohora igihugu iki nicyo kiraro duhagazeho n'ubundi niho bambukiye hari paratuni ya mbere yari muri advance ya Leta Bunyenyezi niyo yafunguye umupaka hano ku mupaka habaga section imwe yari irinze umupaka ya tubaza kubona utuzu turi hano haruguru ntuba dusubirayo dushaje hano ibumoso bwacu nuko Butera yababwiraga twahoze dukoreramo border n'ubundi so niho iyo section yari iri ntabwo yigeze igira resistance cyane kuri ya force ya Bunyenyezi yari ifunguye umupaka hanyuma bashoboye kubirukanka na baraha bakura ndetse bahafatira n'umusirikare umwe wari ushinzwe ibya communications za boda hano so abandi barirukanka kuva hano kugenda ukagera Gabiro na Ngarama niyo ikindi gisirikare cyari giherere cyangwa se izindi deployments za NMA cyangwa se Nyagatare so muri aba rero bafashe bamaze gufungura umupaka Leta Bunyenyezi yaradiployinze yigiyeho imbere gatoya bya bindi twavugaga birimo Foothold Regiment na Bridgehead aho force ya mbere iyo yatatse ishyiraho area noya kugira ngo iri inyuma ize ishobore kwa briefingira ishobore kuhatangira amabwiriza n'ibindi bitandukanye then regiment ikaba ishobora kwigiraho imbere izindi forces ziri inyuma zikaza kugeza noneho bagize area nini bashyiramo ibikoresho ndetse n'abasirikare babo ahangaha so kuwa kabiri ku itariki 2 mu gitondo Red Fred yazindutse atanga briefing ku basirikare
cyari hamaze kugera abasirikare babarirwa hagati y'abasirikare 408 nabo nkuko twabivuze mu buryo buri Karandastein buri munyarwanda ibanga yararigendanaga aho yarari hose itariki bayiziranyeho naho bazahurira ari byo nababwiye byitwaga RV cyangwa se rendezvous so nahangaha rero bahuriye mu gitondo atanga briefing ababwira ati turacyari hafi y'umupaka abumva bafite ubwoba bashaka gusubirayo bemerewe gusubirayo umupaka urafunguye arongera ababwira ati murareba ko abamwe mwambaye amaranka aya maranka mwambaye ni nk'imitako nayo ikindi gihugu amaranka tuzambara katubera nk'abanyarwanda na maranka azaba yabuhuye iki gihugu mubona hano yongeye kwigisha no gusobanura amahame y'umuryango yongera nanone kubwira abasirikare ko batakira abasirikare ba NRA ahubwo bahindutse abasirikare ba RPA RPA ikaba yari wing ya RPF cyangwa se Rwanda Patriotic Front uwo tanyaribo bari bafite iyo wing ya gisirikare so amaze gusobanura ibyo byose rero muri icyo gitondo yahise aforming a battalions cyangwa yafasha abasirikare abashyira mu mabatayo noneho anabaha n'ibyerekezo aho abasirikare uko bari hagati ya 408 bavuyemo batayo zigera kuri enye iya mbere iya kane iya gatandatu n'iya cyenda iya mbere bamwe mwakunze kubibaza yari yobowe na Leta Bunyenyezi iya kabiri yari yobowe na Ndugute gatandatu yari yobowe na Adam Waswa icyenda yari yobowe na Sam Kapo so icyerekezo cya mbere rero cyari ukwerekeza I Kigali kuri main road ari nayo yari main effort cyangwa hari hashyizwe imbaraga so rimwe na kane nibo bahawe icyerekezo cyo kwerekeza I Kigali hanyuma gatandatu n'icyenda bahabwa inshingano yo kwerekeza Nyagatare uko tubivuga rero mu gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu mu by'ukuri habaye icyo twita initial success intsinzi zaragaragaye muri icyo gihe gitoya cyo guhera ku itariki ebyiri Nyagatare yavuyemo Gabiro yavuyemo ariko no muri icyo gice nanone cy'urugamba rwo kubohora igihugu twita phase 1 nacyo cyajemo ibibazo by'uruhuri byinshi cyane birimo gutakaza abayobozi bakuru b'igisirikare byaje guca intege ndetse binatuma n'ingabo za RPA zisa naho zitsinzwe mu masa ya mbere aho ku itariki ebyiri Red Fred amaze gutanga ibyerekezo murareba ko hano hantu hari hasi gatoya mwabibonye tugitangira kugera hano ku network azabaye zihinduka so yigiye imbere ku gasozi ka Nyabwishongwe arahagarara kugira ngo ashobore gukora coordination ya forces zombi zerekeje Nyagatare n'izerekeje I Kigali ageze kuri ako gasozi aturuka akantu k'akajipe imbere tukagera tubaza kuba tuhabona hari mounted n'imbunda iramurasa maze kumurasa Fred yapfuye ubwo nk'uko nabivugaga rero iyo ingabo zabuze umuyobozi cyangwa ziba zabaye intero nta organization ibibazo biravuka bitandukanye coordination y'umuryango n'ingabo ziri ku rugamba biraburana babwiye ko towards the launch Fred ariwe wayoboraga umuryango akayobora na RPA so ubwo coordination yarabuze ari abagemurira bari ku rugamba ari abatanga amabwiriza ari ku rwego rwo hejuru so buri musirikare atangira kurwana ku giti cye muri uko kurwana ku giti cye rero nta mabwiriza nta organization yo havuye ibibazo byose ibi byarakomeje guhera ku itariki ebyiri matariki ya 23 na 24 bongera gupfusha Leta Bunyenyezi na Bayingana nabo bari muri abasirikare bari hejuru cyangwa bari muri komandi kuri icyo gihe ariko nk'uko twabivugaga mu matariki 18 His Excellency nk'uko nari nawe babwiye yagiye kwiga yaje kugaruka ku itariki 14 z'ukwezi kwa 10 ahageze asanga urwo ruhuri rw'ibyo bibazo byose yongera gusubira hakujya kujya gusobanurira abanyamuryango ibibazo biri aha ngaha no kongera kureba uburyo kiba kwisuganya kugira ngo bongere bakomeze urugamba rwo kubohora igihugu ni nako byagenze rero yagarutse mu matariki 28 uwo munsi w'itariki 28 yaraye afominze the first battalion yitwaga task force ayiha inshingano ikomeye cyane yo kunyura ku muyanja ari nawo uhuza iyi area twavugaga y'umuvumba n'umuyanja bazamuka begamiye igice cyahoze ari Rwemasha wagereranya na komine Nyagatare y'icyo gihe ndetse n'igice cya Muvumba barazamuka baca mu cyari Kiyombe baragenda bajya Gatuna kuri boda bashobora kurasa boda ya Gatuna barayifungura bongera kwerekana cyangwa gutanga mesaje ikomeye cyane ko inkotanyi ntizatsinzwe ahubwo ziracyahari kuko aha babyinaga intsinzi mu matariki 28 y'ukwezi kwa 10 ko inkotanyi bazirangije ko baduhumbahumbye nta kintu na kimwe
kikiriho so ku itariki 28 rero ingabo zavuye aha zageze Gatuna kuri ebyiri mu ijoro ku itariki 6 zifungura boda ya Gatuna message iratambuka igera I Kigali kuri leta ya Habyarimana ko ibotanye ziracyahari nubwo muri mu mukina nicyo gitero cya mbere Fande PC yateguye ariko noneho anagitegura ari uburyo bwo kugira ngo ashyireho inzira ikomeye yo kugira ngo bave muri iyi area 1 bahindure uburyo bw'imirwanire bava muri open area cyangwa kurwana conventional war face to face duhanganye ku mbaraga ahubwo bajye mu birunga batangire imitwaga guerrilla cyangwa se mobile warfare ya kurwana gutero shuma hit and run supplies uko kugira ngo ushobore guhangana n'umwanzi so icyo yabanje gukora rero no gukora icyo gitero cya Gatuna amaze kugikora akurikiraho gutangira kwimura ingabo azikura muri iki gice cy'umutara zigenda mu birunga kugeza ku itariki 30 z'ukwezi kwa 10 ndetse n'eshatu z'ukwa gatatu nyuma y'icyo gitero cya Gatuna faze ya mbere tuvuga ko ibirangi kuko icyo tuvugamo kinini cyane ni launch umunsi wo gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu tukavugamo initial successes zabayeho zirimo gufata ari agatare zikabamo gufata Gabiro cyane byari ibintu bikomeye gufata barabye ya gisirikare ukanagerekaho umujyi umwe nka Nyagatare wegereye boda byari byiza hanyuma hakazamo na roses zikomeye cyane zirimo gutakaza Red Fred hakabamo gutakaza na bari abasirikare bandi bakuru hanyuma kigasozanya no kongera gukora reorganization no guhindura strategy y'intambara ariko kwerekeza mu birunga n'ahandi hatandukanye batangira kwangana n'umwanzi bavuga ngo ni ibyo kiretse waba afite ikibazo nituva aha ngaha kuri iyi boda turareba gatoya uwo munyinya turebe naho iyo section yari iri dukomezemo nyagishongozi ku gasozi turebe aho Red Fred yaguye kugeza igihe Fande PC yahageraga donko yageraga Red Rwigema amaze kwigendera kugira bageze mu birunga se hari wenda uburyo wenda nk'ibindi bibazo byari bihari babaga he abasirikare bandi babaga he babagaho gute ya kugeza nyine icyo gihe ikindi ese ko yagendaga yimura wenda bamwe bagendaga n'amaguru kugira bageze aho ngaho bagera Isirikare ubundi uko babivuga kwereka enemy bitugu ni ikosa rikomeye cyane ntabwo withdraw iba in disarray cyangwa mu kajagari nayo irategurwa kuko iyo uyikoze nabi umwanzi arakurasa akakumara so chairman wa command of the peace ahageze mu matariki 18 yatanze amabwiriza ku basirikare ati mwese mu withdrawing force ziri Nyagatare ziri hagati za Nyarupfubire mu withdrawing mugana hitwa Namuhemure urumva bifite order so abari bageze Kabarore na Gabiro abategeka ko ba withdrawing abagana hitwa Rwata ni muri party ya Gabiro so muri icyo gihe rero cya withdraw ni nako kanya yafashe ko gusubira hakujya nkuko nabivugaga ni naho harimo icyuho gikomeye cyane ni naho enemy yapasuriye avuye zangarama akaza agacaha mu byahoze ari kahi akamanuka na hano za Nyakiganda akaza ahangaha agashobora kurasa ba basirikare twavugaga so habayeho withdrawing mu buryo buri ordere icyo ni kimwe abandi basirikare bamwe kubera kwa kuraswa n'iki bamwe bari barambutse ariko umujyango wari ufite amashami hose nk'uko nabivugaga za Tanzania na Uganda abanyamujyango barabakiraga bamara kubakira babana bagatuza bakomeretse bakabafasha kubavura bakongera bakagaruka hano ariko n'amakuru abagenda umusirikare hava akagera amakuru nicyo kintu cyane so no kugira ngo rero bava hangaha bajye hariya nk'uko nabivugaga ntabwo bikora muri disare no kuvuga ngo ugira a fixing force fixing force ni ya force ikomeza kurasarasa aho ngaho umwanzi akamenya ko gihari ariko force nini yagizite yagiye noneho nabo bakazapuringa bafunga safe zabo bakirukanka bagasanga abandi ariko nanabisobanure ko ntago bigeze bose bagenda ngo bave muri iki gice cy'iburasirazuba ahubwo bakomeje kuoperatingira concurrently at a go ni ukuvuga ngo bashoboraga gukora ibitero shuma hano kugira ngo bikureho pressure mu rugano kuko iyo enemy yamenya aho uri nawe niha concentratinga forces ze zose
so abashobora kurangiza rero so hagomba kuvayo forces zirukanka zigatera akagera zikavayo zigatera rwemasha zigatera bubare zigatera zamurahanahe zigakomeza gukonfuzinga enemy akirukanka muri ubwo buryo ariko force nini iri mu rugano inategura ibikorwa kuko tuzagenda tubireba ari naho hanavuye igitero cya Ruhengeri cyabohoye imfungwa nyinshi cyane zirimo na barudakubana barizinde n'abandi batandukanye bamuvuna nyambo baje kujoininga arapiye bakanajya no muri high command tuzagira angano habereye inama tutereke ebyiri niho ya form izinge za battalions enye first fourth six and nine nubangwa hangaha niho yatangiye na briefing byose atanga access ngabo ziri advancing main access na subsidiary access so nubangwa na haba advancing yatanze order kwa advancing kandi yango abwiye byanye na ya section yari yarindaga hangaha barashe bakicaho umusirikare wabo umwe ako ku kwandi warapiye nta musirikare nta kibazo bagize hangaha akimara gutanga briefing ku ngabo ze main effort ayohereje Kigali ya 1 na force zafashe uyu muhanda wa Kigali murawureba ka gitumba Kigali hanyuma indi force wa muhanda naberetse tugenda ujya Nyagatare 69 bafata uwo muhanda berekeza Nyagatare hanyuma Fred nawe yazamutse ahangaha kuri uyu musozi kugira ngo ashobore gukora ya coordination navugaga kugira ngo ya network ize koroha cyangwa se guhuza izi ngabo zombi bishobore kumworohera agitunguka ahangaha haraka kantuza kamodoka kari muri reconnaissance cyangwa gutata amakuru kubera ko force yari yakuwe hari ku mupaka ya section twavuze yari irukanse mu gutabaza itabaza force yaturukaga za Gabiro na Ngarama iraza so habanza akamodoka gatoya ku butasi bazitanga ni reconnaissance vehicle so kaza ka muri uyu muhanda mukuza force za mbere main effort ya indi rimwe na kane zari ziriho imbere zikareba neza so babaza Fred niba bashobora kukarasa arababwira ati mukihorere kigira imbere neza kagwe murambushe mugafate neza tugakureho amakuru so mukumara kuvugana nabo nako kabakarababonye bamwe bari hepfo y'umuhanda so gashaka gukata kugira ngo gashobore gusubira muhanda kirukanke gahunga so mugukata rero kakase karasa nkuko nababwiye kari kagenzeho imbunda so mugukata rero gahindukira nibwo havuyemo isasu rimwe karimo karasa rifata Red Fred mu gahanga arapfa akura aka gasozi nkuko nabivuze niho yahaguyeho yaguye gasozi kanyabwishongo izi hanyuma forces nkuko nababwiye zo zarakomeje ntago zigeze zimenye ibyo ari byo amakuru ntago yahise amenyekana kubera ko gupfusha kamanda mukuru ntabwo ari ibintu upfa kuvuga ngo ubwire ingabo kubera ko ziba ziri bucika intege n'ibiki abanza kubiganiraho uburyo bizagenda ariko naha ngaha Red Fred yaguye hanyuma forces nkuko nabivuze zarakomeje ziranihuta cyane ku itariki enye zari zigeze Gabiro zinayikuramo ku ikubitiro ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa cumi na none muri 90 aribwo Habyarimana yahuruzaga abazayirwa n'abafaransa baza kumufasha barimo ya division speciale presidentielle yari iyobowe na General Mayeri barongera bakuramo inkotanyi ku itariki zirindwi ariko ku icyenda ziragaruka zisubiza Gabiro zikuramo Nyagatare nayo nkuko twabivuze ku itariki eshatu iminsi itatu gusa yari ivuyemo ariko XFAR nayo ikora Lyog irongera iragaruka ibakuramo barongera barahagaruka nabo ku itariki icyenda Nyagatare barayisubiza ku buryo byari secyuwe forces zarakomeje rero ari izaciye hasi mu Kagera zirakomeza bari barageze higi urenze za muri za Kayonza mu baragiye rwose baradvansinze nyuma rero amakuru nibwo yamenyekanye Fane Pisa amaze gutanga ya order yo withdrawing no kugira ngo bahindure amayeri y'intambara nibwo forces zagiye zigaruka gake gake ako kantu kameze nk'akabuga murakareba hakurya ni namuhemure niyo training wing ya mbere y'inkotanyi aho rwose kare hari akukibuga aho hakurya ku kibuga niho yakoreraga in fact hano ubu nuko muri aha tuye abaturage mbere yari pariki yari byari ishyamba gusa so ne kubereka hariya muhabona gutya ngo mwibaze ukuntu hari open
nkibaza uko bari kwakora hari ishyamba nyine nahangaha babaga bari abana bose bisukiranyije bavuye mu bindi bihugu bitandukanye baje basanga inkotanyi naha training yaberaga bagahita bajoininga urugamba so na retreat rero yabari bagiye Nyagatare yagomba kubera ha indi retreat kabera Rwata ariyo navuze baje kuza kwegeranya nanone berekeza iyo birunga nyuma ya task force yafominzwe ku itariki 28 na Fande PC nayo ikihuta cyane igafungura gatuna ku itariki 6 yari yobowe na Fande Dodo Kanombe kwezi umvuga bangorura hina Doraga fungu na gatutu Tura burindi muri kanombe kwezi Ahangaha duhagaze niho dutangirira icyiciro cya kabiri cy'urugamba rwo kubohora igihugu Icyiciro cya kabiri nk'uko nabibabwiye icyiciro cya mbere gisozanya no guhindura amayeri y'intambara ariko no kwimura ingabo ziva mu gice cy'umutara zerekeza mu birunga zigeze mu birunga rero bakoze ibitero bitandukanye nk'uko nabibabwiye ibitero shuma cyangwa se za hit and run bavuze noneho harimo cya gitero cya Ruhengeri cyo ku itariki 26 z'ukwezi kwa mbere muri 91 bamaze kuva mu kwezi kwa 11 kugeza mu kwezi kwa 3 bakora ibitero shuma bitandukanye mu bice bitandukanye bya Ruhengeri ariko ari nako banatera mu Kagera bakanatera n'iki gice cya hano mu cyahoze ari komine Muvumba ndetse cyahererekanyaga n'icyahoze ari Kiyombe na za Cyumba higiri iriya ujya muri Byumba so nibyo bice bakomeje cooperatingiramo ariko ntago bigeze barekura Ruhengeri no kuvuga mu birunga hejuru bakomeje kuhakorera nubwo bakoraga ibi bitero shuma bigenda hijya no hino ariko ntibyababuzaga kuba bafite operational base cyangwa se aho bakoreraga mu Ruhengeri ariko twise mu Rugano mu kwezi kwa gatatu habayeho kuvuga ngo ariko FPR inkotanyi na RPA hagiye kubaho kongera kuvugurura igisirikare cyacu no gukoresha amayeri y'intambara arenze ku yari asanzwe noneho dukwiye rero ibirindiro nubwo kaba gataka gatoya dufite tukagakoreraho tugakoreraho ibikorwa by'umuryango twigisha ideolojiya zacu z'umuryango abasirikare bagatozwa bakabaho training wings ariko dufite agataka cooperatingiraho tudahora tuzamuka nibwo batangiye gukora ubutasi cyangwa gutata igice cy'aka gasantimetero cyangwa se aha kuri none ahangaha ahangaha duhagaze niho gahera ukajya noneho rero kwezi kwa gatatu nibwo batangiye kuhatata kugeza mu kwezi kwa gatandatu nibwo bahadiployinze Afande PC ategeka abasirikare be ko bagomba gucukura indake bakajyamo akaba aribwo buryo bwonyine bashobora guhangana na FARC biboroheye kubera ibikoresho ex-FARC yari ifite n'imbaraga yari ifite kuri icyo gihe aha rero bari badiployinze hakujya y'umuhanda aha kuri uru ruhande rugana hano ex-FARC nayo iri muri uru ruhande ugana hano aha duhagaze ni umuhanda ugana Gishuro ni nawo wagabanyaga cyangwa se wagabanyaga gasantimetero na Tabagwe isanzwe yahuraga na enemy deployment kuri Mabari hanyuma ukambuka ukajya muri ako gasantire bita Kaborogota ugakomeza ujya Gikoba aho turi burebe ukajya Shonga na Karama ahitwa Ndego naho RPF yagarukiraga muri uru ruhande rwegamiye hano hano iyo habaze bishobora kugera mu birometero 7 kuri 4 ujya inyuma iyi misozi mureba hejuru ni Buganda cyangwa se ni Uganda so no kuvuga ngo RPF yari muri iki gice turi bunyureho n'imodoka zacu tureba iburyo niho yari iherereye niko gasantimetero nuko tubivuga hanyuma rero kukita agasantimetero ni ukubera ko kari agataka gatoya ariko nyine kari kabahagije ku bikorwa bashakaga gukora kuva rero mu kwezi kwa 7 bahadiployinze ex-FARC yatangiye ubwo ibarasaho ikora ibitero bikakaye cyane birimo ibitero bya ratissage combine imbunda zivanze z'ubwoko bwose ziremereye kuva ku ntoya kugera kunini ishoboka n'imisada ikomeye cyane kuva icyo gihe mu kwezi kwa 7 kugera mu kwezi kwa 10 birananirana RPA ntiyava muri aka gace k'agasantimetero mu kwezi kwa 11 itangiza ibyitwa garuko koma ya mbere ibarasaho ukwezi kose kwa 11
kurarangira uko koma ya mbere irananirana Habyarimana avuga ko adashaka inkotanyi n'iryo tegeko yatanze ku butaka bw'u Rwanda arihereza uwitwaga Castari kuri icyo gihe wari operations mu bice by'inahanga so amutegeka ko bagomba guhashya inkotanyi zivuye ku butaka uko koma ya kabiri itehera mu kwezi kwa 12 kugeza ku itariki 31 buri munsi inkotanyi ziraswaho kuva mu gitondo kugera saa 12 za nimugoroba ugatangira ikindi gitondo so bamaze kunanirwa rero gutsimbura inkotanyi aho zari ziri mu birindiro byazo nkuko nabivuze noneho RPA yagaragaje ko ifite ubushobozi bwo kudefanda NM ntabakure aho bari bivuga ngo noneho biranashoboka ko bo bamwatatse bashobora kumuhungabanya so ba boning initiative rero yo kuvuga ngo noneho ntidukwiye kuguma mu birindiro twamaze kwiyubaka abantu barumva umujyango barumva impamvu y'intambara hanyuma abanyamujyango inzira zituma batugemurira ziroroshye baratugeraho noneho reka duhangane n'umwanzi ariko nkuko nabivuze batangije amayeri ari supiriya cyangwa arenza ataramenyerewe ku ntambara hirya no hino yazanywe na fande pisi n'ubundi nkuko nabibabwira nibwo bazanye amayeri yitwaga sijingi ni uburyo bwo gucukura kure mu bitugu by'umwanzi wawe ukamukuramo udatarwanye nawe ukuvuga ngo eneme niba araha ukajya inyuma ye kure ukaba ariyo ukambika ugafunga amayira yose amugemurira ibyo kurya imiti twara abarwayi be kajorite iki muzanira amasasu byose ukabifunga uwe hano ugakomeza umurasaho gatoya ntagira akazi akora na kamwe akaza kwiturumbura mu mwobo akagira ate akagenda so ayo namwe mu mayeri yakoreshejwe hano mu gasantimetero yitwa sijingi yakuyemo ibirindiro byinshi cyane by'umwanzi uhereye ku gace kari hano kitwa Mabare ukajya za Runyinya ukajya za Gasheshe za Mutojo za Bushara ya mbere ya kabiri Nyamirama ukajya za Kentarama na Nyabihara inyuma hose na Kabuga nibyo birindiro byavuyemo kuva ku itariki esheshatu z'ukwezi kwa gatatu kugera 9 z'ukwezi kwa gatatu muri 92 nibwo Kabuga yavuyemo niyo yari centre de gravité y'izo deployments zose z'umwanzi zarahanga ivuyemo izindi zose zaroroshye kuvamo kuva ku itariki 9 z'ukwa gatatu kugera mu kwa gatano gushira ibyo birindiro byose mvuze byari bimaze kuvamo cyamana wahaye komandi aronching ibitero bigari bigamije kwagura ya santimetero ari byo byakuyemo byumva bigahuza umutara na byumva na Ruhengeri RPA ibona ubutaka iki gihugu dufite uyu munsi bitangira kugenda bishoboka so no kuvuga ngo rero nituva hangaha iburyo mugende muhabara ko ari mu gasantimetero ubu ariko kabaye ubutaka kabaye u Rwanda iyo ujya ku mupaka neza inyuma ni ibirometero nka 4 uriya mubona imbere hari uriya witwa Shonga ni umwe mu misozi ikomeye cyane inkotanyi zakoresheje ziri muri aka gasantimetero